Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje abana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho namwe mumuhoreho. Ndabasuhuje bana b'umubi, Uhoraho ababarire kuko mutazi ibyo murimo. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe signe astrologique ya Verseau. Izo tumaze kureba ziragera ku 10, dusigaje ebyiri. Izi signe astrologique nongere mbisubiremo ni izizabafasha kumenya karuma yanyu. Bavandimwe, ni ikintu kigoye kugira ngo umuntu arwane n'ibyo atazi, ariko iyo umaze kubimenya umenya ibyo urwana nabyo n'ibyo ugomba kwitwaramo buhoro, kuko byanze bikunze bigomba kuba, ukamenya intambara yawe aho uyerekeza. Ikindi ibizakurikira izi sinye ni uko nzavuga karuma ya buri muntu. Ahangaha nibwo umenya ibyo waje icyakuzanye neza, ibyo waje kwishyurwa cyangwa ibyo waje kwishyura. Kiba ari kimwe muri ibyo, ariko hari n'igihe haba harimo ibyo uzishyura hakanabonekamo n'ibyo uzishyurwa, kuko hari igihe umuntu aba yaragize neza ariko akanagira nabi, hari n'igihe agira nabi nyuma akagira neza. Ibyo byose mu buzima duhura nabyo. Iyo izuba rirashe amanywa azana ibyayo, iyo umwijima uje nawo uzana ibyawo. Amasaha 12 y'amanywa n'amasaha 12 y'ijoro, aya manywa avuga za sinye 12 mu mucyo wazo. Amasaha 12 y'amanywa avuga za sinye astrologique 12 mu mucyo wazo, mu byiza byazo. Hanyuma umwijima waza nawo ukazana ibyawo. Aho ngaho amanywa ijoro rikamara amasaha 12. Ayo masaha 12 nayo akangana na za sinye astrologique 12 mu mwijima zicuze, cyangwa umwijima wazo, mu bibi byazo. Ariko ku manywa ibyago byakubaho bikagutera nawe gukora ibintu biguteza ibyago, kandi nijoro nabwo icyiza cyakubaho bikagutera no gutabara. Ntabwo bigoye kugira ngo ube wabyuka umuntu aze akwiyenzeho, ashake wenda no kugukubitira iwawe, ugira uko umugenza, bwire ufunzwe. Icyo gihe ikibi cy'amanywa kiba cyaguteye, kuko ahari umucyo n'umwijima igihe ushakiye urahaza. Na nijoro kandi umucyo ushobora kubaho, ushobora kuryama unaniwe, hanyuma saa 7 z'ijoro umuntu akagutabaza ati umugore wanjye inda iramufashe, ukatsa imodoka ukamumugereza kwa muganga, cyangwa ukagenda mugafatanya kumuheka mu ngobyi, ugatabara, ukabukoza igikorwa cy'ubutabazi kandi cy'urukundo. Ndashaka kuvuga yuko haba ku manywa haba nijoro byose birashoboka, ahubwo bituruka ku myitwarire yacu.
Iyi sinye ya verso ntarayivugaho, nababwira ko nk'uko izi sinye 12 zifite amanywa n'ijoro, donc zifite ibyiza zikagira n'ibibi byazo, niko iyo umenye guhagarara mu kabwibwi uba urenze karuma yawe, uba urenze, uba ugize icyo bita ascendance kuri izo karuma, kuri izo sinye, uba uhagaze ahitwa mu cyeragati. Icyeragati kera bajyaga bavuga ngo ari mu cyeragati, cyangwa ndi mu cyeragati, nabuze aho nerekeza cyangwa iki, ariko kujya mu cyeragati ubishaka ni hahandi batagutekerereza, ni hahandi batagutekerereza, ni hahandi hadasingirwa n'igihe, ni hahandi hadasingirwa n'inyigisho zifunganye z'amadini, ni hahandi hadasingirwa n'incarubanza z'abantu za jijoma zabo, ni hahandi hadasingirwa no guca imanza kwawe, hadasingirwa n'ikibi, ni hahandi uba uhagaze. None se urashaka kumbwira ko wakubaza aho Imana iba mu ijuru wamenya ko ari hehe? Uhoraho navuga ko aba mu cyeragati, kuko ntasingirwa bumuntu, ntabwo ushobora kumusingira ngo uvuge ngo ari aha ngaha, arahari kandi ntahari. Nibyo naganiraga n'umuntu, byarantangaje, umuntu umubwiye nti, yarambwiye ngo Imana ngo ni iyihe ngiriye, ndamubwira nti umuntu mugenzi wawe n'Imana kuri wowe. Ntabwo yabashije kubyumva, kandi twese ntabwo twumva ibintu kimwe, ibyo birumvikana. Ariko icyo nshaka kuvuga ni uko mugenzi wawe hano ku isi, umuntu mugenzi wawe nunanirwa kumukunda, utazabeshya ko wabasha gukunda Imana utari kubonesha amaso, ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho. Nibwo yambajije ngo ubwo se ngo hano hari Imana, ngo iyaremye se yo iri hehe? Urumva rero byari bifite primitivity iri hejuru. Ariko icyo nshaka kuvuga, mu cyeragati cyangwa se mu kabwibwi, niyo nako nahita, ni c'est un état entre des états préétablis. Ni ukuvuga ni imimerere ujyamo ijya hagati y'ibintu bibiri bisanzwe bizwi, wowe ukahashinga imimerere idasanzwe izwi, ugahagarara ahadasingirwa n'ibyashyizweho n'abana b'abantu, ugahagarara ahadasingirwa n'ibimenyerewe. Aho ngaho ni naho akenshi Uwiteka ayoborera. Kubera iki? Mwarabibonye yuko mu basomye Bibiliya, kandi nzi ko muzisoma cyane, dufashe urugero, mwabonye yuko Uhoraho yigeze gutuma Samweli kujya kwimika umwami w'Abayisiraheli wagombaga gusimbura Sawuli. Ageze kwa Yesaya, azana abahungu be, barimo abahungu barebare beza b'imfura b'uburanga b'iki. Samweli agwa nawe muri uwo mutego, nyamara yari umuhanuzi, Ntabwo mushobora kwiyumvisha ukuntu umuntu w'umushumba muri kiriya gihugu afatwa. Ni nk'aba bandi bita ba nyaritwa, wa wundi wo mu rugo udafite icyo amaze, wa wundi badashaka mu rugo, nava aho ngaho uwo ntashobotse, ntabye ni amaheru ari aho, najye ibyo ngiyo mu ishyamba, yirirwane n'ayo matungo, nagende gusa, ahubwo nk'ibyo biryo babimugemurireyo, n'ibyo bindi babimusangisheyo, nibishoboka narari iyo ngiyo, tujye tumubona rimwe na rimwe, tube tumukize. Na Dawudi ni uko nguko yari ameze, yari mu mimerere isuzuguritse cyane, ku buryo n'uwo mubyeyi Samweli yamubajije
ati naba bahungu bawe, undi ati naba ngaba, ati cyakora hariho akandi kamwe hariho akandi hariho uwo nguwo yasaga nka Cyangugu, bajyaga bavuga ngo banyarwandakazi ngo namwe banyacyangugu. Nawe yari Cyangugu, yari Nyungwe ngira ngo. Hari undi uri iyo ngiyo, hari undi uri iyo ngiyo, ariko uwo nguwo wari iyo ngiyo niwe wari ukenewe. Yari mu bisuzuguritse, ariko uko yari arimo kwiga kuragira ayo matungo, niko yari agiye kwiga kuragira Abisirayeli. Mose yamaze imyaka 40 yiga maji Egyptienne, arayiga aba n'umuhanga. Haza kubaho rupture cyangwa gutandukana kw'ibintu, yica umuntu aratoroka. Yari atangiye inzira ye y'ishuri nyaryo rifatika. Aragenda ajya kwa Yetiro, ajya kumwigisha maji, noneho yiwe mu rundi rwego. Ariko yigaga ari umushumba aragira. Yamazeyo imyaka 40. Kwa Farawo yamaze imyaka 40, kwa Yetiro kwa sebukwe ahamara 40. Hanyuma ariko noneho ayobora n'abo Bayisiraheli imyaka 40, nk'uko icyo gitabo cya Bibiliya kibivuga. Uhoraho atekererezaho abantu badatekerereza. Mu gihe Eliya yari yishyize hejuru arimo aritagura yica, yaravuze ngo ninjye jyenyine. Arabwira Uhoraho, niba ariyo Mana yavugaga simbizi, kuko ikigaragara cyo iriya Mana yo mu isezerano rya kera buriya ni nayo abenshi bashingiraho biturikirizaho ibisasu bakica bagenzi babo. Niyo abenshi mwabonye kara video k'Abayisilamu bishe bakase abana imitwe, mwarabibonye. Niyo ngiyo, niyo Mana yavugaga ngo uwo mutazahuza uzagenda umwice, n'umugore utwite umwice, n'abana urimbure, n'umurima ushyiremo umunyu, kugira ngo Imana yaremye ibintu yarangiza ikagutegeka no kujya kubyangiza ngo bitazera. Sinzi nuko byetse mbyinjiyemo cyane. Eliya mu kwishyira hejuru ati nijye usigaye jyenyine, nanjye barampega ngo ubugingo bwanjye babuhutaze banyice. Aramubwira iti nibikiye abantu 7,000. Iteka rero nshaka kuvuga ko Uhoraho agira uburyo atekereza twebwe tudatekereza. Ntuzabona umuntu mu kabari ngo wumve ko valeri ze zirangiriye aho ngaho. Ntuzabona umuntu mu buraya ngo umusuzugure. Ntuzabona umuntu mu bukarani cyangwa mu buzima bubi ngo utekereze ko umurusha ubwenge kuba utabirimo. Nta bwenge umurusha na bukeya habe namba, ahubwo we arimo arexperimenta ibintu wowe utazigera unahura nabyo. Kandi abo ngabo bavamwo abagabo bagira icyo bamara, batagendera mu byubahiro bimeze ukuntu, batumva ko bagezeyo, ahubwo bumva ko bafite icyo bagomba kumara muri sosiyete. Abo bababaye, atari babandi bagenda ari imvuza rusaku n'imvuza rusamo zirwanira ubutegetsi cyangwa ubuyobozi cyangwa ibya politiki. Weya kugira urukundo ukunda umuturage aho ava akagera kimwe nawe, hanyuma ukareba ko hari ikintu wakora cyagira aho kimuvana naho kimugeza. Utagiye kubicisha mu masasu n'imihoro n'amagambo y'ibitutsi n'ibiki byose. Uwiteka atekerereza aho abandi badatekerereza, agatekereza nk'umuntu. Aho ngaho kuhasingira bigusaba kujya mu cyeragati, aho abana b'abantu nabo badatekerereza. Aho niho ushobora kuyoberwa n'Uwiteka mu buryo nyabwo. Naho ibi bindi abantu bajya mu madini bakiga bakagera gute, barangiza usobanura gute ko wigisha Imana ukigisha na politiki, kandi ukaba wemera Kristo wavuze ko ibyo ngibyo ari ibya Kayizari? Usobanura gute ko ubwira umuntu kwica undi ngo nuko atari umuyisilamu,
ukamukerera nk'ukerera inkoko. Ibyo nibyo byanditse ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Abo nyine ndabivuze imbere y'Uhoraho. Umuntu wese uba mu kintu cyitwa idini cyangwa mu myigishirize ifunganye yigisha kwica mugenzi we kuko badahuje, uwo ni umwana w'umubi physically, mu buryo bufatika, kuko Uhoraho ntabwo ari umwicanyi. Uhoraho ntabwo ari umwicanyi na buhoro. Iyo ngiyo ni iyanyu nyine ihwanye namwe, ihwanye ikimenyetso cya Verseau muri Zodiac ni ikimenyetso kidasanzwe kubera imico gifite. Ni ikimenyetso, iyi sinya astrologique ya Verseau nyuma ndetse mbere ya Gémeaux twabonye ko agira imico y'impanga, imeze nk'impanga, afite imico igera kuri 2 imurwaniramo ku buryo atamenya uwo ahitamo, kereka mu nzira yo kwiga no kumenya. Ariko Gémeaux ntabwo ajya amenya ngo tukubona ari umuntu utamenya, udahagarara ku kintu kimwe, ahagarara muri iki mu gitondo ugasanga yakivemo ari muri iki gutyo. Ariko we si cyane, kuko agera aho ngaho akabivamo. Byose ni ukwiga, twese turiga kandi twese izi sinye tuzazambara. Ibyo abantu batarasobanukirwa, izi sinye buri wese azagira iye, uhereye kuri Bélier ukazagera ku ya nyuma, kuri Poisson cyangwa kuri Verseau n'izindi zose. Buri wese azambara iyi sinye. Iri ni ishuri. Izi sinye iyo uzihereye hasi, imico yazo igenda ihura na za chakra ukazizamura. Nabyo muzabibona, muzabyiga igihe Uwiteka yashyizeho nikigera. Rero ntabwo ufite uburenganzira bwo kuba waseka umuntu ufite isinye imeze gutya na gutya, kuko nabyo ni primitivity, ni ubunyamusozi. Ngiryo ijambo, ni ubunyamusozi bufatika. Uyu muntu wa Verseau agira imico, niwe muntu wa mbere muri izi sinye ugira imico idafatika. Kubera iki? Uyu munsi umubona ari umuntu ukunze abantu cyane, wanabitangira mu gitondo ugasanga ni wa muntu utaguha n'ifaranga rimwe ngo urye inzara igiye kukwica. Rimwe na rimwe umubona ari umuntu utinyuka gukora iby'abandi bananiwe, ubundi mu gitondo ukamubona no guterura ijerekani byamunaniye. Ejo ubona yishimye, ejo ukabona arigunze. Rero n'umubumbe utegeka sinye ye ari wo mubumbe wa Uranus, nabo ubwawo ubamo za renversement nyinshi, ubamo imihindagurikire ikomeye. Kimwe kandi na elema ye ni umwuka, ni air cyangwa air, utuma ahorana ibintu bya volte-face, no guhindukira mu bintu, ko ari muri icyo gihe ahindukira agafata ikindi. Ahangaha nanone iyo urebye n'ibuye rye muri lithothérapie ni aigle marine, naryo ubwaryo rigira amabara atandukanye. Iyo urihindukiza nko ku zuba ubona hazamwe amabara atandukanye, byose biba bifite icyo bivuga. Gusa ikintu agira atajya ahindukaho ni umuntu ukunda ubwigenge no kwiyobora. Nicyo kintu agira asazana, ariko ubundi ahandi arahindagurika cyane. Kugira ngo ube ufite iyi sinye ya Verseau bigusaba kuba biba bivuga ko wavutse hagati y'itariki 21 z'ukwezi kwa mbere na tariki 19 z'ukwezi kwa kabiri. Iyi sinye ya Verseau yaba isobanura iki? Ubundi Verseau ubundi bivuga utwaye amazi, cyangwa ni nk'umuvomyi ariko wamaze kuvoma utwaye amazi, umuporteri d'eau. Niyo mpamvu iyi sinye bakunda berekana umuntu ufite amazi mu kavaze, ariko
asa nk'urimo kuyasuka, ubona nyine amazi arimo asohoka muri iyo vase ameneka. Ibi ngibi bivuga le savoir et les idées, donc ubumenyi n'ibitekerezo. La vase ni ubumenyi, ibitekerezo ni ibyo usuka hanze. Constellation ye iri mu za kera nayo zavuzwe mu ikarita y'ijuru, kuko iri hagati y'inyenyeri ya Pegase, hagati ya constellation ya Pegase na constellation ya Capricorne. Rero hari ibyo ukwiye kumenya kuri uyu muntu wa Verseau bigera ku 10. Umuntu wa Verseau ni umuntu ukunda kumenya ibintu bishyashya. Ikindi ni wa muntu umenya kwambara neza kandi mu bintu bidatwaye amafaranga menshi. Ikindi ni uko ibitekerezo bye rwose yabigwa inyuma, umujinya ukazamuka nuko. Ikindi ni umuntu wibera mu isi ye, yiyubakiye mu bitekerezo bye. Akandi kantu, arakazwa n'ubusa. Ikindi ntabwo ajya abasha kuba ahantu hafunganye atisanzuye, biramunanira cyane. Aba nibo bajya muri gereza ugasanga arayikoresha imbaraga zose akayitoroka, niwe ushaka gufungira mu rugo ngo ukorera hano n'ibiki, agakora ukwezi kumwe wamuhemba menshi akavuga ati kujya nirirwa muri kiriya kizu mfungiranye ntabwo nabishobora, ngiye gushaka akandi kazi, niba bamuhemba menshi. Ikindi mushobora kuba muri kumwe mukaryama muvugana neza, mu gitondo wabyuka ugasanga ntawe uhari, yakarenze nuko afite ibyo yatekereje aragenda, nta bindi. Ikindi ntajya avuga amabanga ye arayahisha rwose, ni rimwe na rimwe. Ikindi nanone ni wa muntu iyo habaye ibintu bya revolution, iyo habaye ibintu by'impinduramatwara mu gihugu n'ibiki, aba ari imbere aho ngaho. Hanyuma ariko nanone byamusaba we gufata uruhare runaka kugira ngo ajye mu bintu mu buryo ari we uri bugaragare imbere wenyine, ubwoba bukamwica rwose ukamubura. Verseau rero ni abantu independant, donc bakunda kwisanzura, bakunda ubwigenge, baba anticonformiste, donc batagendera ku mahame yashyizweho n'ibiki byose. Rero akaba n'umuntu ugira akantu ko guhanga, amenya guhanga cyane. Hari abantu bazwi cyane bagize iyi sinye ya Verseau, nka Jennifer Aniston, Charlene de Monaco na Shakira, wa mucuranzikazi Shakira. Umudamu ufite sinye ya Verseau ashobokana cyane n'umugabo wa Gémeaux. Urumva nyine ya mico ihindagurika babihuzamo cyane. Umuntu ufite imico ya Gémeaux rero, nako ufite sinye ya Gémeaux, agira imico ihindagurika. Icyo ni kimwe. Ni umuntu iyo muganira aganira neza, yumvikana n'abantu, mu wundi mwanya wagenda umuzanaho bya biparu ugasanga yakonje, ni ubutita, akakubwira ati mve imbere, ibyo byose niba twaganiriye ko byarangiye ubigaruye ute, dore kukayoberwa uko umufata. Uyu muntu ufite sinye ya Gémeaux, abantu ntabwo bamwizera cyane kuko baravuga bati arahindagurika. Gusa iyo yafungutse arafunguka kandi abantu bakabimukundira. Iyo muri kumwe afunguye ameze neza rwose nta rungu ushobora kugira. Ikindi ni wa muntu ushobora kuba muri kumwe akakubwira ati ko mfite amafaranga twakwigiriye gutembera Nairobi, ubwo mukaba muragiye. Si uko mukundana, wenda uri n'umugabo mugenzi we cyangwa uri n'umugore mugenzi we, ariko bimujemo, kandi iyo bimujemo arabikora, bihinduka ihame muri we. Umudamu rero ufite sinye ya Verseau ni umuntu ugira imico itangaje, aba ari umuntu ugira amasoni ariko adashaka kubyerekana. Hanyuma rero akifata nk'umuntu
w'ikigenge. Ibi ngibi bituma abantu bashobora gukeka ko ari n'indaya cyangwa ari iki, ariko agira n'uburyo yambara bishobora gutuma abantu bamukekamo uburaya cyangwa iki, ariko mu by'ukuri nta na kimwe, nta hantu binahuriye rwose. Ahubwo ya masoni ye, kwa gutinya abantu, abihisha mu kwerekana yuko yigenga cyane. Ni abadamu bagira uburanga, bamenya kwambara neza, bagira ibitekerezo bitungurana kandi akenshi byatera n'umujinya. Ni abantu bashobora gukora imyuga itandukanye cyane, kuko gukora umwuga umwe akawugumamo biramunanira. Ni abantu bamenya imitekerereze y'abantu, bakamenya kuba bakwitangira abandi. Niyo mpamvu bakunda gukora muri za association z'ubushakashatsi cyangwa se imishinga mishyashya ije. Banagira amahirwe yo gukora imirimo ijyanye n'ubucuruzi, ibintu bijyanye n'ubwarimu ndetse n'ibintu by'ubugeni. Umudamu ufite sinya ya Verseau ni umuntu udakunda kumvikana n'ubuyobozi cyangwa n'abamuyobora, kuko ababona rwose harimo ibintu byo kumutsikamira cyane, naho abandi batabibona we arabibona. Ariko iyo amaze kubona inzira ye, iyo amaze gusobanukirwa, afata icyemezo akerekeza mu nzira imwe kandi akayigumamo. Ni umuntu bikunda kunanira kwerekana amarangamutima ye cyangwa se ibyiyumviro bye, kuko mu by'ukuri agira ikintu cyo kumva abantu, ariko akagira isoni zamurenze. Ikindi ni abantu bakunda no kugira nanone inshuti zitagira uko zingana, mu bushuti busanzwe ariko no mu rukundo bakunda kugira abashuti benshi. Niyo mpamvu rero mu rukundo uyu mudamu wa Verseau akunda kugira inzira y'urukundo imeze nk'umuhengeri, bibamo abantu benshi, ngabo ni abarwana, ngabo n'abo yataye, n'abamutaye se. Ikintu kibaho ni uko bya bintu by'imico byo gutuma umuntu yifungirana mu kintu kimwe ntabwo abishobora, biramunanira cyane. Kwa kundi umuntu ashaka umugore hanyuma ukabona abaye nk'uvuye muri sosiyete, akajya ahantu hamwe agatuza, akamba mu rugo akasazira aho ngaho. Umudamu wa Verseau ibyo ntubimukoze, aba yumva agiye muri gereza. Ashaka wa muntu nawe ukunda gusohoka akava mu rugo, ngabo bagiye, ngabo bagarutse, umwe yagiye undi yasigaye, umwe nagaruka undi nawe azagenda, nuko. Ibi ngibi bituma bakunda kugira deception affective cyane, bakunda guhemukirwa n'abantu cyangwa se akenshi nabo bikabaturukaho. Akandi kantu, aba badamu bagira ubwenge bwinshi. Bwa bwenge bagira rero iyo babonye bakomerekeye mu rukundo, bo ubwabo baratekereza akavuga ati, ko nzi ko ngerageza mu gutekereza, ko nzi ko ngerageza mu bwenge, nk'ibi bintu bimbaho gute, kuki ibi bintu binsinda? Ntamenye ko bituruka mu mico ye. Noneho rero akavuga ati, iby'urukundo ntabwo ari ibyanjye, reka nze mbivemo. Aho ngaho yamaze gutuza rero, asa nk'ubisohotsemo, ba bagabo batagira ingano bamwirukankagaho bagiye ku ruhande, akenshi nibwo akunda guhura n'urukundo nyarwo. Aba badamu bakunda gukunda abagabo no gukururwa n'abagabo bafite signe astrologique ya Lion, nibo bakunda gushobokana cyane. Rero aha uyu mugore wa Gémeaux nanone akururwa n'umugabo wa Gémeaux, bakanashobokana
nako uyu mugore wa Verseau ashobokana n'umugabo wa Gémeaux, n'umugabo wa Balance barashobokana, ndetse n'umugabo wa Sagittaire. Ariko umugabo wa Taureau, umugabo wa Scorpio rwose ntibivamo, ubwo ni ishyano rihuye n'akaga. Umugabo wa Verseau we bimeze bite? Umugabo wa Verseau ni umuntu wihorera mu ntekerezo z'inzozi ze. Uyu mugabo ntabwo akunda gukorera abandi, ni umuntu ukunda kwikorera ibye, akihangira imirimo ye, akabeshwaho n'ibyo yikoreye ku giti cye, ku buryo nta murimo ashobora kwihanganira umugumisha mu biro umwaka ugahita undi ugataha. Ibyo kuri we ntabwo bishoboka. Ni abantu bakunda nanone ibintu bya tekinoloji, ibintu bya siyanse, ibintu bya informatique. Gusa ntabwo bajya bumva bagenzi babo, kandi ni abantu batagira kwihangana, ibye ntibikorwe cyangwa birorere, uko nguko. Gusa nubwo kuvugana n'abantu bimunanira, ariko akunda kuganira, akagira rero n'aka kantu ko kuba Josetu cyangwa Ayinomo wa muntu wigira nyirandabizi cyane. Aha ngaha nanone akunda guhura n'ibibazo kugira byo kuba yakubahiriza imyitwarire isabwa mu murimo runaka akoze, atari ibyo yihangiye. Ntabwo ajya abishobora. Ni wa muntu ukora akazi akajya asiba, akajya agira gute, no kugasanga arahorana ibibazo n'abamuyobora. Ubwo rero nibyo bituma ajya kwishakira akazi ke. Aha rero niho ubona agira nanone akantu ko kuba akonje, akareba umuntu ukabona ntabwo bivamo. Uyu mugabo wa Verseau rero ni uko nguko ateye. Mu bintu bijyanye n'urukundo, ni umuntu ukunda umuntu umutungura. Babandi bakunda amasiripurize, nawe ari amasiripurize, nawe ari za tiripurize, mwashobokana. Uyu mugabo rero wa Gémeaux ni umuntu ukunda gutungurwa mu buzima busanzwe, mu bushuti, mu rukundo, no mu kintu icyo ari cyo cyose biramushimisha. Aha muribuka yuko hariho izindi sinye ushobora, undi muntu ufite sinye astrologique ya runaka ushobora kujya gusura, niba umuzaniye zahabu akayijugunya ati ntabwo wagombaga kuntungura. Uyu we nushaka umutungure nijoro, nushaka umutungure ryari, ikintu kimutunguye kizana ikintu gishyashya atari afite muri uwo mwanya, atatekerezaga, cyangwa iki, ni ikintu kimushimisha cyane. Uyu mugabo wa Gémeaux wa Verseau, umugabo wa Verseau ni umuntu muri we ukunda ikintu kidasanzwe muri uwo mwanya. Sinya astrologique ya Verseau mu rukundo, iyo umuhaye akantu umutunguye, kumwigarurira biroroha cyane. Aha niho ushobora kumenya ikintu runaka akunda, ukagenda ukakigura, akaza kubona ukimuhaye utari mufitanye na gahunda. Ubwo iyo iraba inkuru y'ikinyejana, isi yose irabimenya, ari bwishime, ajya kuvuga nk'umuntu udasanzwe. Ni ibintu byabo, gutungurwa ni ibintu bakunda cyane. Aha ngaha navuga ko ari umuco mwiza. Ni umuco mwiza, bituma umuntu afunguka, bituma kubana nawe byoroha. Mu bushuti nanone ntabwo navuga ko baba indahemuka, muraganira, muragira ibyo mwemeranywaho,
hanyuma ariko numara kuhava ntibigutangaze ejo umuhamagaye akakubwira ati simpari ubu ngubu ndi mu Buhinde, ndimo ndiga ibindi bintu bishyashya, ngiye gutangira umwaka wa mbere kandi ubwo ndafite imyaka 45, nzarangiza mfite 60, ubwo tuzaba tubonana. Hanyuma mu myaka 2 ukabura mubonye yaje ati bya bintu byasabaga kwiga ndi hamwe simbishoboye, icyakora ngiye kwiga ikindi. Mu gitondo ati ndimo ndiga ububaji, nkeneye kumenya kujya nikorera agatebe. nuko nguko bateye. Ahangaha bakunda rero kuba bashaka abagore bafite ikintu cyo gutungura, ikintu cya innovation. Urukundo rwabo ntiruhore ari rumwe, ari ibintu biri routine, ari ibintu bimwe, mwaramutse mwiriwe muraryamye, mwaramutse mwiriwe muraryamye, ntabwo ari ibyo ngibyo. Mubwira uti hariya hari inzu tujye kwibamo amezi 2, kwezi kutarashira mutungure uti twigire Cyangugu, akazi uti dukora ibi ngibi, mu gitondo uti dore nazanye mwaka, gutyo. Utwo tuntu ni ibintu bimufasha gutekereza, ni ibintu bimufasha kwisanzura mu mico ye, ariko bikamufasha cyane cyane kwerekeza mu nzira izatuma ya mico ye ihindagurika, agenda ayicikaho hakoreshejwe nyine birumvikana inzira y'itungurwa. Aha rero bisaba ko azabona signe astrologique. Uyu muntu wa Verseau agomba kubona signe astrologique y'umuntu uri ingénieux, donc uzi gutungurana, uzi guhimba utuntu, uzi kwitegereza, uzi ufite psychologie ifatika, ufite imitekerereze iri hejuru, sino ntabwo bivamo. Uyu muntu wa Verseau ntabwo azashobokana n'umugore wa Scorpio, ntazashobokana n'umugore wa Sagittaire, ntabwo bijya bivamo. Par contre umugore nyine wa Gémeaux bashobora gushobokanamo, wa Balance bashobora gushobokanamo, wa Taureau ni gakeya, ariko cyane cyane wa Gémeaux kubera imico yabo ihindagurika bajyanamo. Ngayo nguko uwo yari umuntu ufite signe astrologique ya Verseau. Uwiteka abaho umugisha abarinde.